Yaje dawe. Mana rero, nzi kubireba, aka ni ka kanya ngarukamwaka hagati yanjye nawe rwakirenga, kuko urabizi mba buri munsi nzinduka niruka iyo mihanda, ntundenganye, zimwe ntega zijyamo izindi zivamo, bukajya kwira numva umubiri nacutse ari ukwirambika nk'utari buvemo. Ntawe uraho ukora ibitangaza byawe haruguru aha mu ntanzi zanduga minutse, wicaye ureba inkubiswe nkange, wisomera ku muvinyu w'utubuto tw'ibitombwe muri ubu busitani bwawe bw'akandare, uhuza ubumba ibizima, ibindi uhuhamo mu itekinoloji, uturebera mu byirora, aho ushatse ukanda hakagwa imvura, ahandi wabakandiye ku izuba, abamarayika bakora mu gahogo, ni nko guhiganwa, abatagatifu bakubarira inkuru z'i Kigali cya Nyirirombo ko kizi kubenga, ba Ruzamba bakwibutsa inanga garuka n'ikibungenge Nyirakigwene, na ba Gabriel bagusohozaho ubutumwa mu nkuru y'umusore wahize abandi uburanga, ngubwo bukaka n'ishyano riragwa. Nkubarira inkuru y'iwacu: Gasore aherutse kubyarira i Chicago, Rutinduka yashyingiwe kwa Shema, inkwano yakowe Kamonyi yagarukanye indongoranyo inyuma, aho umugabo nguni iyo mara asigaranye imbere n'inyuma nta n'akabuze. Rega burya ngo nta kadahingwa, na ya mari yabo ya Cyabakanga ngo abatyara bino bayiboneye umuvuno, umudiho si kera ubu ntukiva mu iyasha, ubuhobero n'ibiringanya mwumva ngo nino zitubura umuryango utagwira uraceza na mpyisi baba mbinguni wabyihoreye. Oh, dari numande byemeye dari, oh, nkoresha mana dari numande byemeye dari, vugana nanjye dari numande byemeye dari. Ndaje dawe. Oh, mana. Ariko tuvuge ibintu rero dusubire ibindi, dore n'ubundi urebye mba nk'uporofisi, ndabizi kuko ubona byo ni rendez-vous yindi, bitari byo ni mu nkuru zawe bagize amayobera. Ukeriya na Enoki baje na Rumara mwene Siraki wari Imana, turi kumwe mu ngendo ndende bashaka imibereho, niho hamanutse urubura bati nta kadafora itama, basingiza amanu ntibari babimenyereye. Zikomwe iwacu zivuga kwinshi, abandi ngo uzatugira urushingo ku munsi wa sentaruze nka jeje, usanze ujogoremo abawe aha, ntumbaze umubyeyi uzaba utwite iby'urwo rubanza n'uwo mwana batisimu nahawe na padiri Gifuni, niyo yankuyeho icyaha cy'inkomoko tuvukana, mbandwa nitwa Umubabironi. Bare wahoze untuye mu mutima, bavumvu bino bakurandiye imiti bakukuramya, kubu biba nk'imyitozo ngororamubiri, uvuyeyo none ejo ruba rwamushegeshe, naho ngewe wiriyo ngo ndidorate umukafiri, nakumenera ibanga kurya utureba dukereye akadogo, ntitukujije ngo ni urukundo udatinya umuriro, n'aha ntawamenya mugabe iwacu nirahira, n'ejo bavumbuye ko bya bikuru ari ibihuha baterekera undi, burya mba ndoga nseka nabo nkwingero se, kandi ibimasa byaramirijwe ateni izuba rasi yarongora seti injangwe basiteti yo muri Alexandria cyangwa Musengo mu Bahinde n'izindi agahumbi, nanjye nuzuye umwuka nkabe kose na ekutite naragura ibarura ceza na mpyisi baba wa mbinguni wabyihorera. Ariko kandi ndaje dawe, nje kugushimira ko wandinze kuva ku munsi nkiri amazi, umbumbira kera iyo mu nda ya mawe, bukeye umunkitsa mu biganza, undinda ntaramenya kwigenza, naho mbimenye ntiwamvaho, kandi umbera hagati y'Ukuboza na Mutarama mu.